Yaba atazi Ariko Christopher Ninde muntu wambara neza muri mwe? Ni njyewe, ni Young Grace. Twese tuzabireba ejo, ibyo ntabwo ari Muzabirebe ejo, muzakote nabo. Muzabirebe ejo. Tuzakuza abajaji bacu. Ni njyewe, ni Grace cyakoze. Urabona ukuntu bimeze? Wambara neza. Cyakora ntabwo umuntu wambara neza ari njye pe. Wacyara umusaza. Ariko ndahenze, njye ndahenze, ibyo mubibaza abo bandi ngenda. Njye nambara ibintu Tugeze bijyanye. mu Young makuru. Grace yambara ibintu Ahantu bijyanye. kari. Wambara neza no n'ibisa kuberwa. Abantu bari kuvuga cyane bo bambara nabi. Ikibazo ntabwo muri kuzanamo. Mami, reka babwire umuntu wambara neza cyokora. Ni Tommy. Ni umuniga witwa Jimmy wo muri Just Family, arankorera tu, mbamufana. Gusa ku gitekerezo cyanjye. Ariko JC ko ntacyo uvuga? Navuze Bruce Melody na Uncle Austin ngewe. Bino bintu ariko bikeneye Emani com. bikeneye kugira icyo bivugwaho. Twakivuze. Reka nshaka ikintu mbivuga. Kubera icyo ari kuvuga. Mvuga iki? Nk'uko mugenzi wanjye Mico yabivuze, biterwa n'ubona abantu. Ntabwo nayo kubwira ngo kubera iki, kuko njye niko mbibona, mbona bambara neza pe. Ese ko munzi ntagira amafaranga, mwaretse mukabanza mukareba ukuntu mfite amafaranga? Zana amafoto. Zana amafoto, gukora urutonde munyibagirwe kandi mugiye kugenda. Reka turi kukureba. None se hano wambaye ubusa? Ndacyabihishemo papa. Mfite news. Ubundi kwambara neza no kuberwa, ntabwo ngiye numva kwambara neza no kuberwa bitandukanye. Ushobora kwambara nabi ariko ukaberwa. Vuga neza, vuga neza. Just Family muri Rwanda. Oya, ushobora kwambara nabi ariko ukaberwa, ushobora no kwambara nabi ntuberwe. Umva nkubwire, wowe ikintu bigusaba, vuga neza, wigira impungenge, si we muntu wambaye nabi hano. Oya bose. Nubwo nambaye nabi ntabwo nawe Shyira umutima mu nda bati, shyira Oya, umutima muri mu nda. make ushobora kwambara nabi ariko ukaberwa. Iyo message rero utanze, Ushobora no kwambara neza ntuberwe. Gisubiremo, uvuga neza. Banzamo ikinyuranyo kiri hagati yo kwambara neza no kuberwa ni iki? Ibyo bintu bisubiremo, vuga witonze, utuje. Oya, hari umuntu uzi ushobora kubona Mico yambaye rasha, uriya mupira ari mwiza ubereye, ukawambara ugasanga ni Niba mbwira ino phénomène, man, kuki imodoka iri guhenga wagira ngo turi mu bwato? Noneho Ibiro byawe wambaye. igitekerezo cyanjye ukuntu mbireba, Ana- bireba kwambara neza no kuberwa byose bifatanije. Muri bano bahanzi bose bari hano, kuberwa biterwa n'umubiri cya mbere, uko umeze n'uko uwo mubiri wawe wawambitse. So mu bantu bambara neza bigahura n'umubiri wabo, ndeba hano ni Christopher na Olivis, Christopher agwaye ijwi. na Ndera. Agwaye ijwi. Abaraperi bo biragoye ko bambara neza tu, ariko Karufana azadukosora. Alfana asa nka Umuraperi Tupac. wambara nk'umuntu. So Christopher, Kalfan, Olivier. Nta bya classe twa. Yeah. Bahuye na taille yabo n'ukuntu Iyi bambara. bisi ko igwawe. Chris, wamvuzeho nkumva ukuntu nambara. Eh? Nshaka kumenya uburyo Okay, ki nambara, mfasha. Mvugaho ndakwigira. Mico, mvugaho ndakwigira. Oya, iyo murebye mbabona warisariye. Ariko rero mwibagiye kuvuga ko Jesse yambaye neza. Umva Mico. Ahubwo ashobora kuba ataberwa, nicyo kibazo twari None se tuvuga. ntabivuze? Jesse ashobora kuba yambara neza ariko ataberwa, ikaba ikibazo gikomeye cyane, bakabona ko yambara neza. Njye mbona wambara neza tu. Icyiza ni uko abandi bakuvuga kurusha uko wowe wakwivuga, kubera ko ntabwo uba wireba. So njyewe nambara ibyo nkunze, ariko ushobora kuba undi muntu ntashobora kumuhatira bite, ariko njye nkaba nambara ibyo nkunda. Njye nkunda kuba njye, nkashimisha uwundeba bitewe n'uko we akunda. Yeah. So ikindi nacyo, nko kuri Young Grace, nkunda ukuntu ahuza amabara, afite ukuntu yambara colors ze akazihuza neza. Yeah, nibyo nyine, urumva ko biri mu bintu bihuye kwa no? Young Grace, ngo bakunda ukuntu uhuza amabara.